Wari hasi. Turabona nta gare nzi wowe ko ngukwiriye hose se ku isoko. Urashaka kujya ugonga abantu b'abandi. Bagonga se mbabazi iki? Igare singiri siri shoferi, dore reba kamari kuveho, reka bure ma. Bareka, bareka. Buretse arevaho gutya, abonye ukuntu nzi igare, abonye. Bareka. Bamubwiye. Eh, Amafaranga urabeze baragasambu ugurishije. 100,000. Ndayazi. Uguriye igare. Eh. Ririya ndimaza kugira ngo nawe ubeho neza. Ndabibona papa, ndabibona. Ariko nzongera guhaha hano. Urwego ku isantere nzajya mwicara uze ubwishyure. None se papa, umunsi ntabonye akazi se? Ibyo ntubivuge. Njyewe urwego ku isantere ngenze, ujye ugenda utarame muri base wa Karisa, noneho nze ngura urwaga njyewe wagowe. Zimuguriye igare. Ese igare kuri urigiye gura ariko ntabwo nguriye n'abakiriya n'abagenzi ntabo. Ubwo rero ndaba niparitse mu nzu. Oya, ibyo nanone ntabwo birimo rwose, mu nzu. Niba umutwe wawe utazabishobora, ndishyira mu nzu. Cyakoze ikintu nzagufasha, umunsi nzanabonye byibuze na turuwasa nazo sinzi ko zaziboneka ku iri gare iri ku gasantere kacu ko nta bagenzi bahari kubizi. Ukaba umpaye iri gare nimbura abagenzi kandi umbwiye ngo nzanzara kwa Karisa ngugurire urwagwa, mpahe nzambigenza gute? Ubufu bwarahenze. Niba wumva utazabishobora, reka mbishyire mu nzu. Ubwo birakunaniye, nzongera ndigurishe. Oya, Gusa kugurisha nyine byo nta birimo. Narabyaye nararumbije. Niba wumva utazahaha ngugurire urwagwa, ndarishyira mu nzu. Wari kurwo rwagwa se basi nkajya mpaha gusa urwagwa nawe ukarwashakamo. Ibyo niba utabishobora, reka ndishyire mu nzu, nzongera ndigurishe. Oh, basi bijyane. Urananiwe, urananiwe. Ntabwo nashobora kugura. None se amafaranga hariya ku isantere yonyine abanyonzi bahari ni ishyano ryose. Oya, urananiye, ugenda wamangana. Ngarishyire mu nzu basi. Nzongera. Uzarisubize. None se njye nzajya mbona amafaranga yo kugura urwagwa, ubufu, umuceri, ibirayi? Ibirayi byarahenze. Mpenda iki se? Mpenda iki se? Mpenda iki? Mpenda iki? N'umunyenga wanjye nguhaye hariya ruguru urambabaje. Ubu kakanya ngiye nkoze ku igare ryawe ntigihe rimwe ari inyatsi, gwenda gwenda. Ariko mwana wa Usakuriza mwana wa zikwandisa. Utarimpaye se ngo njye nirirwa nzerera muri ba bashiri banyu, noneho ukaba uhisemo kuryinjira mu nzu. Nibyo ushaka, nibyo ushaka. Ntanabishaka, ariko uzi umusore ufite igare hano ku isantere y'iwacu? Twombi washatse kujya mu bagore. Oya, wapi nanone rwana naryo. Urambabaje. Rwana naryo, rwana naryo, n'umunyenga wanjye ngo hano urambabaje. Henda henda, shyira mu nzu, shyira mu nzu, siba iki? Ariko urabyaye buri gihe kirataye. Hano? Hano. Iwanyu ni wawe se? Kwa papa ntiwambyaye se? Kwa papa nyine, kwa nde se nyine? Kirira mu nzu. Wenda ni Baga wifashe inyama za sinzi gusaba.